Cheetah. Ndimbati Sylvestre uho byakira ute iyo Sylvestre wawe yasebye muri filime? Ndarira. Hari giye biki mbere ntaba bimenyera cyane. Yarasobaga nkarira. Ariko natangira guseba intoki akatangira kuzitwara gutya. Ndarira ukabona atangiye kuyahiri ugatangira umbe ukabona mwawe koko. Oya rwose ntago nta kintu bintwara kuko ubu niyo bikoze ndaseka. Numva umunsi akina twite cyangwa yambaye ijipo wabigizemo uruhare. Oya. Ntarwana nabigizemo no gusa ndahira ngamubwiye ati rero nuza kuba wegamye kuri cya giti uze kwitwara gutya buri yinda bizi ntabwo nari bizi ko ari ubikine bivuze ngo ntabwo ajya kubwira ibyo ari bukine. Oya urose urumva yabivuga kandi mbimubaza kaceceka no mu buryo twatekereza ko igikorwa kiri bugende kisumburaho niba navuga nti ndi bufasha abantu 20-30 ariko byisumbuyeho abantu bagira basaga 50 ubu baraye rwose bafite icyo bari burye. Cheetah Magic. Reka ngusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza aho uherereye mu bice bitandukanye by'isi by'umwihariko mwebwe mudukurikira umunsi ku munsi. Ni Cheetah Magic TV turagarutse nk'ibisanzwe nitwa Julius Cheetah twasuye umuryango wa Uwihoreye Jean Bosco Mustafa Ndimbati baba n'andi mazina atandukanye bitewe nuko yagizwe icyamamare na sinema n'ibikorwa bitandukanye. Duhaye ikaze mu rugo rwe ariko nanone reka nanone natwe tumuha ikaze mu kiganiro kugira ngo ndetse na madamu we nabo baze kutuganiriza birambuye. Murakoze cyane Cheetah. Turakwakiriye. Murakoze cyane. Hano muraho neza Norvège? Hano turaho. Harya bura n'umudugudu niko witwa? Umudugudu witwa Karama. Umudugudu ni Karama hanyuma quartier yo byo. Birumvikana ariko by'umwihariko hani mu mudugudu w'icyitegererezo. Kandi koko ni icyitegererezo mu buryo bwo kwesa imihigo ndetse n'ibyo leta isaba muri rusange. Yes, ni mudugudu w'icyitegererezo ni nako hitwa. Hanyuma uwo muri kumwe nge nari nsanzwe nziranye nawe ariko muri iki kiganiro ubwo n'ubwa mbere ndetse n'abadukurikira mu buzima bwa buri munsi cyangwa ibyo tubagezaho n'ubwa mbere agiye kugaragara kuri Cheetah Magic TV. Ndagira ngo yibwire abantu badukurikiye nawe tuze kuganira. Murakoze banyita Mama Jennifer. Hanyuma izina ryo risanzwe banyita Mariam. Yitwa Mariam ni madamu wa Ndimbati urana ko rero ni couple nkuko muri kubibona ku mashusho. Ni igikorwa bakoze kijyanye n'uyu munsi ariko kugira ngo tugisobanukirwe mu buryo burambuye reka nsabe Ndimbati atubwire ku gikorwa uyu muryango wakoze uyu munsi tariki 30 Werurwe 2020. Ndagira ngo here aho igitekerezo cyavuye kugira ngo mukore iki gikorwa cyo kugenera ubufasha abaturanyi muri ibihe by'icyorezo nacyo kitoroshye. Igitekerezo mu by'ukuri ntago navuga ngo ni igitekerezo wenda cyari gisanzwe kuko nta wari witeguye kino cyorezo gusa na mbere y'ubu twari dusanzwe dufasha ariko mu buryo wenda butajyaga mu itangazamakuru cyane ko n'uyu munsi nta wari wateganyije ko wenda bijya mu itangazamakuru gusa buriya hari nituza kuza gusoza nawe ndakubaza ko wabimenye kugira ngo uze ubundi burya mu mufite ukuntu ahari sinzi ubundi ntago naniteguye ko biri bujye mu itangazamakuru. Tubwiye ko ari umudugudu wa Karama kandi n'isubwa yabaye umudugudu bivuze ngo rero ikoranabuhanga rituma ahari inkuru nziza ifite ikimariye abanyarwanda cyose yubaka abanyarwanda muri rusange tugomba kuyigeza ku badukurikiye. Birumvikana ko wenda sinzi wabariye akara ko ni ibintu byakozwe ku mugaragaro. Ejo rero hari ibiryo leta yagiye igenera abantu bagiraniwe wenda bafite inzara kurusha abandi muri iki gihe cy'icyorezo cya coronavirus. Hari abantu rero baraye babibahaye ubona bamwe ntabwo bibagezeho bose ariko cyane ko atari uburyo wenda atari kwango leta yabibagiwe nuko byari byaje bamwe birababaza cyane. Hari nabo twazanye aha ngaha kwera ukuntu bavuga bati turaburaye tumeze nabi. Hari n'abaje aha ngaha mbwira madamu nti gerageza urebe igihari ubahe bagendaho kugira ngo gukomeza kugira ibyo byose bimaze kurangira. Rero muri iri joro ryakeye naganiriye na madamu ndetse n'umuryango avuga ariko hari ikintu mu by'ukuri umuntu yakora ntago dukwiriye kwicara gutya gusa nk'abantu basanzwe bafite uburyo
batanga cyangwa babana n'abantu bazi abantu kuko cita buriya inzara ni mbi ntabwo twebwe natwe twigeze kugira inzara ariko ntitwaburaye ariko inzara ndayizi hariho umuntu ushobora kwirarira buriya mu muryango ubuzima bugira gutya bukasa n'ubuhindutseho bugahinduka rimwe ukagenda wiga noneho iyo umaze kwiga rero ushyira mu gaciro ukareba ukavuga uti cya gihe nigeze kuba buriya hari igihe byagenze gute. Icyo rero nicyo kigenda kiduha imbaraga zo kuba twakomeza tugafasha tubiganiraho rero turabona dutera icyo twakora mu by'ukuri ndashimira cyane wenda nkiraho ndashimira abafatanyabikorwa badufashije muri icyo gitekerezo hari uruhare rwacu twashyizeho ariko hari n'abandi bavuze bati ntago natwe twabura icyo dutanga. Hari abantu bakorana na madamu mu isoko hitwa muri Scania ngezeyo ntangiye kugura ibyo ngura ndetse ntangiye no kugira kubera ko hari abantu nabonzi bazi ko madamu wanjye bakorana navuze igitekerezo ndimo nshaka gukora bamwe bageze baravuga bati icyo gitekerezo ni cyiza mu by'ukuri batabyiteguye ariko nabo bashyizeho akabo ufite amashu ufite imboga ufite karoti ufite ubunyobwa buri wese yagiye atanga uburyo ashoboye buri wese yagiye atanga icyo afite baratwunganira rero no mu buryo twatekereza ko igikorwa kiri bugende kisumburaho niba navuga nti ndi bufasha abantu 20-30 ariko byisumbuyeho abantu bagira basaga 50 ubu baraye rwose bafite icyo bari burye. Hanyuma reka tujye kuri mama Jennifer mwafashije abantu hafi abantu 50 n'abantu benshi kuba babonye uburyo ntabwo bivuze ko ari ubukire budasanzwe mufite cyangwa se wenda ruko mwebwe bimeze neza n'umutima wanyu kuba mwatekereje iki kintu ariko ndimbati yakimara kureba ukuntu situation imeze akavuga ati ntabwo byoroshye muri zimwe mu ngo kandi n'umwanya wacu nk'urugo kugira ngo tugire icyo dukora. Ni igitekerezo muri make wakiriye gute se ni gute muri make wasobanura ibyiyumviro byawe kuri iki gikorwa mwakoze? Iki gitekerezo rero twakiganiriyeho nimugoroba aravuga ati kandi uko bigenda kose ejo nzakora ibishoboka byose ndebe ko nibuze nagaburira nk'abantu 20. Numva nanjye anteye courage. Hari buri utekereje ikintu ugashyikiriza mugenzi wawe nawe kumva aracyumva ntagire uca undi ntege bakakigendanamo neza igikorwa kirakunda. Ni mu bwo buryo rero twamanukanye mu gitondo agiye muri cya gikorwa cyo gusensibiliza abantu kwirinda icyorezo nibwo yatangiye icyo gikorwa aravuga ati kandi cya gikorwa ndagikomeje. Ubwo hari abo yabigejejeho bandi dukorana nabo babyumva vuba turafatikanya twese ibintu bigenda neza nuko byagenze. Ko ari igikorwa mwakoze mvuga ntabwo mwakigeneye ingengo y'imari mvuga ati reka tumare icyumweru tugira buryo twitegura kugira ngo kizabe ni ibintu byabatunguye kugikora ntabwo byaboroheye? Ntabwo byoroshye ariko nanone biroroshye kuko iyo ubwira abantu bakumva kandi iki gikorwa nizeye ko nta muntu w'umunyarwanda wakirengagiza. Ni ikintu nawe nji waho akanya nkubwira nti ndaburaye reba icyo kungenza wahita ubikora ku kanya nta kindi ubajije ugendeyeho. Ariko urumva abantu 50 ntabwo ari bake ku kintu kigutunguye gutyo n'umugabo n'iki mukavuga muti iki gikorwa twiyemeje gukora tugomba kugikora kuko iyo umuntu yagize inzara ntabwo ari uko wenda ari ubuhango araburaye cyabyagenze gute babyanze. Hari n'igihe wenda atari uko wenda yanze gukora kuko iki cyorezo ntawe kiri gutuma akora kandi bivuze ngo mwebwe hari uko byari bimeze. Ni byiza ko twabitekerejeho twembi ariko tugeze aho dukorera biratworohera. Burya ibintu iyo ukora ibintu ukabyinjiramo birakorohera. Nk'ubu umuntu aje kukubwira ati ko nshaka wenda ko kuvugira kuri iyi mikoro byakwihuta kubera ko yigusanganye ntabwo utagiye gutira nawe rero natwe niko byagenze kubera ko iriyo soko turikoreramo natwe twabikoze kandi biratworohera. Yego ntibyatworoheye nkuko twanyera tukiyorera iwacu ariko ntabwo byatworoheye ariko twabigezeho kubera ko twari twabitekereje. Buri gihe umuntu atekereje ntabwo kimunanira kereka hari kundi bigenze.
igikorwa Ndimbati yakoze ni igikorwa cyashimwa na buri wese, ntabwo ari abadukurikiye gusa ndetse n'abandi bose burya muri rusange. Mu byamamare wenda inshuti za Ndimbati, abo bakinana muri filime n'abandi, ni igikorwa nabo bagakoze, nubwo wenda ikiri ari igikorwa gisaba umutima ujyanye n'ibi bihe. Abenshi mu bastar cyangwa se abibyamamare bati gahunda ni ukujya kwiyorosa mu ishuka, kuryama. Hanabonye hari umuntu kuvuga uti reka ndyame kugira ngo mbone uko mbyuka kare, kugira ngo mbone umwanya wo kuryama. Muri make ni iki wabwira bamwe mu byamamare? Wenda ntabwo ari ngombwa ko wenda biba itegeko ko bakora igikorwa nk'iki, ariko na wa mwanya social media zabo zikora ugasanga umuntu uhagera nta nubwo kiba mu gihugu, kandi ibi bihe bikeneye ayo mazina yanyu yamamaye. Ni iki wababwira abandi bagenzi bawe? Icyo nababwira ni ikintu kimwe gusa, ntabwo iki gihe ari cyo numva ko ari cyo kuryama ahubwo kibyamamare, ahubwo ni igihe cyo kubyuka, kuko ni ibintu dukwiriye gutekereza nk'abantu bafite ijwi rigera kure, nk'abantu bazwi n'abantu benshi. Icya mbere, turavuga tukumvwa na benshi, turarebwa tukarebwa na benshi. Ntabwo ari igihe cyo kugira ngo ahubwo umuntu w'icyamamare ajye mu buriri aryame, ni igihe ahubwo cyo kugira ngo afatanye na leta, dufatanye n'ubuyobozi bwacu, dufatanye n'igihugu cyacu, dutanga umusanzu wo kugira ngo tube twatanga ahubwo bwa butumwa, uburyo twabutangamo ubwo ari bwo bwose, uburyo watanga ubutumwa ubwo ari bwo bwose, ariko ugakoresha bwa bwamamare bwawe. Ntabwo rero iki gihe ari cy'ubwamamare bwo mu buriri bwo kuryama, ni igihe cy'ubwo cyo kugira ngo dukoreshe dutanga umusanzu ku gihugu cyacu ndetse no ku banyarwanda kuri rya zina. Harimo ubutumwa ku mbuga nkoranyambaga, harimo ubutumwa, harimo igikorwa nk'iki cyo kuba ushobora no kuvuga uti ufite ijwi rishobora kubwira n'aba bafana bawe bafite uko bafite. Ibintu byaroroshye, ngira ngo n'ubu ngubu barabidukangurira ko guhererekanya amafaranga atari byiza kubera icyorezo. N'abafana bawe ushobora kubabwira uti dukora iki gikorwa, amafaranga bakayakoherereza niba bagushyigikiye koko by'ukuri, ukaba wagaburira abantu, ukaba wajya mu mudugudu utuyemo. Ntabwo ari igihe cyo kuryama rero, nta nubwo ari igihe cyo kuba byamamare bizamura ibirahuri iyo binyuze ku bariya bantu. Aba bantu bageraniwe n'iki cyorezo nibo bafana bacu, aba bantu nibo badushyigikira, aba bantu nibo batureba, aba bantu nibo baba bari kumwe. Iki gihe rero ni igihe cyo kugira ngo ahubwo tubegere, kugira ngo batanaducika. Ejo nibicwe n'inzara ntabwo azongera kutureba. Iki gihe rero nicyo gihe cyo kuvuga ngo noneho na wa muntu nzamurebe kuko hari umusanzu yatanze, nzamushyigikire kuko hari umusanzu yatanze. Ntabwo turi abasitari bo kujya kuri stage gusa ngo dushimisha abantu baje kwishimisha. Bari abantu baza bishyuye. Iki gihe rero ni igihe cyo kugira ngo natwe twishyure babafana bacu, babone ko turi kumwe tutabagiye kure. Kuvuga ngo muri make n'ubundi nk'abanyarwanda dusanzwe tugira wa muco wangira nkugire nungira nimbasha kubaho nawe ukabaho, ari nacyo kizatuma dutera imbere. Ukavuga uti nateye imbere na runaka aratera imbere, ariko uvuga uti iyo umuntu ateye imbere warabigizemo uruhare, aba ari motivasiyo ubuhaye igihugu muri rusange. Kuko iyo mugenzi wawe ameze neza, afite ubuzima buzira umuze, agira imbaraga zo gukora aka kazi mukora. Izi views tubona abadukurikiye, nubwo wenda tugira umubare munini wa diaspora nyarwanda cyangwa se n'abari mu Burundi no mu bice bitandukanye bumva ikinyarwanda, by'umwihariko wa muntu uvuga uti reka ndirirwe mu kazi nkora, nimara gukora mbone ibihumbi 5 cyangwa ngahe ngo internet y'ukwezi papa savize nyirebe ubwa mbere Ndimbati nakora akantu nkakurikirane kuri social media agukurikire, kugira ngo azabone umwanya wo kujya kuri social media seke nuko ubuzima bumeze neza. Igikorwa cy'umugabo wawe wowe ku giti cyawe urabona ari igikorwa cyagize umusaruro ku gihugu muri make? Nakoze iki gikorwa yakoze cyagiriye abantu benshi akamaro, kandi hari nabo cyigishije. Nk'abantu batuye cyane muri uyu mudugudu wacu w'icyitegererezo bishimye, bega sinabona ukuntu bivuga, bamushimye, baranezerwa, barabyina. Mbega urumva iyo umuntu agufunguriye abana kugiriye neza. Niyo mpamvu rero nawe n'ubu ngubu n'ejo bundi Imana bimushoboje yakongera, kuko Ndimbati n'umuntu ukundwa n'abantu cyane. Aho yagiye hose agakoma akavuga ati rwose abantu mu mudugudu bameze nabi bamwumva. N'ubundi rero niko byagenze, naye byanshimishije. Nasanze ari umuntu utekereza abantu
kuko na hano baravuga bati umusitari yahise ngo uwo musitari abantu bakavuga umusitari. wowe ukabyakira ute? njyewe numva nishimye, numva rwose nyine nawe urabyumva, ntabwo iyo bavuga bapfa ko batamuvuga ibibi. iyo numvise unamuhamagara Ndimbati nkatwe twese. ni Ndimbati nyine none se. iyo wavuyeho Ndimbati akandi kazina kihariye umuhamagara ni akahe? mwita Sheri. hanyuma wagasubiza? nanjye nsubiza Sheri. biba ari byiza cyane iyo avuye wenda mu kazi agafata umwanya mukaganira. bijya bibaho ko mushobora kurebera rimwe wenda nk'agace ka Papa Sava wenda nk'ahangaha kuri televiziyo mwese mwicaranye mukakareba ku buryo mwamuha n'ibitekerezo? Papa Sava turayireba, tureba na City Med, byose turabireba. wenda hakavuga mubwira hariya ni heza ahangaha. ubundi nk'igihe nko muri City Med naramaje ariko wagiye ese warapfuye, ati wowe uzabibona reka ngwicisha amatsiko. nanjye mufite amatsiko, ese kutakigaragara wagiye warapfuye atoya, ati ntabwo nabikubwira njyewe gusa wowe uzabibona. ese kutambwira mvunguraho gatatoya, ati iryo ni ibanga ry'abakinnyi wowe bitegereza uzabibona. nuko mbega nkumva nyine nibanga nyine ry'akazi. byanga bikunda kuko bera ko Papa Sava isohoka ku masaha yo kumanywa, hari igihe ushobora gusohoka wenda uri mu kazi kawe, wenda uri kumwe n'abandi babyeyi wenda mukorana mu kazi cyane ahandi hose wabura, ariko ukavuga uti uyu munsi noneho ibintu yakoze ku mutima wanjye biranesheje cyangwa birantunguye cyangwa ukagira indi miyumviro runaka. ni akahe gace mu twabayeho twa Papa Sava episode zenda kugera hafi muri 100 angahe, ariko hariyo basohoye uwo munsi ukagira akanyamuneza ukavuga uti ibintu biranshimishije cyangwa se binakinye biragutunguye? nta kintunguro byose biranshimisha. aba yakubwira ati uyu munsi ndakina nambaye ijipo, uyu munsi ndaba ntwite, aba yabikubwiye? ngo birakora ngo birakora ngo nishaka na Margarita muta ariko birakora. ubu rero urumva ukaruka arashimije nyuma nza kumenya ibikora nkora ari iki bikora. ubwo rero nyumva ati mukobwa hariya ati kandi yamubonye ngo birakora. Papa Sava bakomeza mubaza ni ibiki bikora? oya Papa Sava birakora na Margarita urashaka nyica ariko ni umukobwa mwiza birakora. karuka arashikije. birakora birakora iriya episode ni imwe muri episode nk'eshatu ziheruka za nyuma zijyanye n'iki cyorezo, zigisha abantu uburyo bigomba kuba bimeze. nyiraho abantu barebye iki kiganiro kiri gutangira babonye ko Ndimbati afite desinfectant yemewe atari niyo mu mukino. abantu babonye Ndimba yitwereka iyo mu mukino yari isabune abonye bimaze kwanga, ariko Papa Sava ifata ukayikoresha uteze bayiguzanga ngo 20. buriya urabizi neza ko iyo ugiye kugura umwenda cyangwa se ikindi kintu cyose kuri ba bantu nyine basanzwe ashyiraho igiciro yishakiye, kandi wajya kuvuga uti akagucira nk'ibihumbi nka 15 ati rwose ati nuko n'ubundi naringiye no kuburara, atari ku bundi nta nubwo nagomba kuyiguhera ayo mafaranga. wangiza ukavuga uti njyewe mfite ibihumbi 5 n'ubundi nta gahunda yo kugura nari mfite. wajya kubona ukabona umuntu wavugaga ati n'ubundi nari nkatuyeho 200 n'ubundi nari ngiye mu gihombo kubera ngiye kuburara, akaba yavuga ati ngaho ibyo 5 upfa kubizana. urumva rero nawe natangire muri 20 ndavuga uyu muti kubera ko nabonaga nyine byagaragaraga ko iyo miti igezweho. ariko ngewe simenye nuko itandukana, ndagenda ngura ibyo bakanda gusa, naho nguze isabune niranguye 5 ngenda mvuga ni 20. gusa bashaka kumwuka y'ibihumbi birenga 18. nta muri ngumvishe kuri radio ko ngo ari ngombwa ngo yemera, kandi ndavuga ni urabizi ko nanamucyagirizaga cyane kugira ngo nkamushyiraho nyine nk'umuntu w'umukiriya. nkavuga urabizi ko hano bakwemera, buriya uri umuntu usobanutse ukwiriye gutunga uyu muti ukawutunga hano iwawe. ndetse nanongeho ndamubwira nti hari abantu bagiyeho babeshya abantu, nanongeho ndamubwira nti kandi iyo ukarabye wowe ukawukaraba uba ukingiye umuryango wose, nta n'uwakinjiye hariya ku marembo ngo abe yakandura, kuko we uhagarariye umuryango wawe ukarabye nta wundi bikeneye. urumva ubwo bwari uburyo bwo kugira ngo nyine mwibe. urumva ko ni bwa buryo hari abarimo inyigisho nyinshi, ariko nanone babijyanye n'imyumvire abantu baba bafite icyorezo nk'iki kiza. nta muntu rero rakibwiwe ati mu kwa gatatu nibigera ngo abantu bakigeho no mu giturage tuye dusobanukiwe uti bimeze gutya, ugasanga nk'umuntu usa nkaho ari umuntu uzi information umenya utuntu aje ababeshya muri buriya buryo. nibyo ugasanga ahubwo ndakeka ko hari n'inganda leta yafunze
abantu burya ntibarusahurira mu nduru. Hari n'inganda zahise zikora imiti ko kanya kubera ko zabonaga ikenewe imiti nayo imeze nk'iriya nyine bahita bayishyira ku isoko, ariko leta kubera ko ibitubereye maso ihita ibavumbura ifunga izo nganda ishyiraho iti ntimuzaguriye imiti. Narabibonye. Ni nk'ibyo byose rero nkeka ko akakurikiyeho ni nka bya bindi urumva nagiriwe inama papa Sava ngiriye inama uzi ko hari kandi twakinye rero ariko madamu yavugaga kabirakora. Bambwiye nimero nahamagara igihe ngaragaje ibimenyetso aho kugira ngo nyihamagare mu gihe cyayo ndagenda nyigerageje ntangira kuyigerageza nka babandi nyigerageje iciyemo nitabwe n'agakobwa rero none ahubwo mba noneho ntangiye kugira agakobwa ntibirakora. Urabizi ko abakobwa bacu ari nyampinga ahantu henshi habakora abakobwa numva akajwi karayunguruye ndakomeza ngira nubwo mwibwira ni ese wamenya n'Indimbati Silvestre wawundi ukiri ibintu by'amakinamico n'amafilime nsanga aranzi noneho ndishima cyane ndavuga ni kuba uyu mukobwa nzi noneho ndikirangirira. Ariko ubwo ibyo byose nabikoraga nzi ko ari uri buze nibura nkanamureba no ku maso. Haje abantu b'abadokiteri b'abasaza baho nta nubwo nababonye babonye na Digi uhita uza kubwira papa Sava bitaza kumubwira rero ko bikora ya nimero yampaye ko ikora ndaza ndamutekerereza. Ariko mu kumutekereza ko yari afite imyumvire itari nk'iyanjye aravuga ati Ndimbati urayihamagaye koko ati kukinisha nimero koko mukajya gukina ngira ngo rero urabizi ko ni ibintu biriho binahura na byo by'abahamagaye polisi. Hari abantu polisi yatanze igishushanyo cy'abantu bagiye bahamagara basaba indirimbo. Reba guhamagara polisi basaba indirimbo no kwibaza niba umuntu agahamagara ati iyi nimero niyo ya polisi kandi yamaze kubibwira ati nagira ngo numve ko icamo. Urumva abantu nk'abo urumva niyo mpamvu dukwiriye kujya dutanga inyigisho nyine abantu nk'abo ntibakabeho. Nanjye ubu hari abantu bampamagara najya kubona nkabona umuntu arampamagaye nkitaba ngo none se nguri Ndimbati ni ngo nagira ngo numve ko ari wowe. Natwe bitubaho nk'abantu baba hanze y'u Rwanda hari igihe guhamagara nimero iri kuri channel yarayibonye yanayicekinze yayibonye n'ifoto yawe kuri WhatsApp ati nayo nagira ngo umenye niba ari wowe koko. Na ibyo rero nge bimbaho cyane bikaba rero ari uburyo bwo kugira ngo dukomeze twigishe haba kwigisha abantu kwirinda iki cyorezo ndetse no kubaho gisirimu mu by'ukuri nk'umuntu uhamagara ati ndasaba indirimbo ahamagara polisi koko urasaba indirimbo polisi iragwiyiye. Service polisi y'u Rwanda itanga serivisi rwose ya polisi nta ndirimbo zirimo. Ugasanga arahamagaye yakitabwa n'umukobwa wenda ku mugani wo kuri MTN ntamubwira ikibazo afite ahubwo noneho akumva ko agiye kumuganiriza kugira ngo akomeze amwiyumvire. Urabizi ko serivisi gutanga serivisi ari ibintu abanyarwanda dufite kandi tuzi. Akwitaba neza nk'ugiye kuguha serivisi noneho ugasanga hari abagiye ahubwo gutereta kabana hari n'abatangira kubaza amazina none se witwa nde none se ukoraye kandi umuhamagaye uzi ko ari kuri MTN. Ubwo urumva ko ugiye kumaza ibisobanuro byinshi barahari kamaza witwa ndese kabubwira ati wenda ati ntabwo ari ngombwa none se iyi nimero ni iyawe none se iyi nimero niyo wahamagaye wayihamagaye uzi ko ari yanjye wanayihamagaye ari ya MTN ariko ubwo narizi ko ari iyawe ari ukoresha. Urumva aratandukiriye abo bose. Uriya mugabo twazanye hari igihe nk'umuntu amuhamagara turi kumwe ati nendagira ngo nyibwire kandi ari guhamagara nimero twayikuye kuri channel none turagira ngo twibwire. Nyine abo bose barahari cyangwa se none se umuntu aguhamagaye hari n'igihe nk'umuntu akamagara Ndimba ntikarame none se uri Ndimbati ndi Ndimbati ngo ye baba we nguzi ko ari we koko ngo nijwi ngo neza agaseka kumva hasetsa abandi benshi kumva ko ari ibintu yakoze agambiriye ni ibintu bakora bagambiriye. Hari na call za video agira cyagahamagara
yahita ahamagara agahita uhita namuzi ni Burayi barabikora, abantu b'i Burayi nibo babikora cyane. Najyaga ngira ngo wenda mu Rwanda wenda nibo bantu ariko ni natwe biraba, umuntu akaguhamagara wamufata agahita areba hirya ngo ni wowe, ngo ni muza, ukabona abantu baraje benshi bahise bajya muri telefone ngo uziko ari Ndimbati, ngo twagira ngo turebe ko ari wowe. ibyo Ndimbati akina biba bigamije n'undi kubaka sosiyete kugira ngo tugire inyigisho runaka tubona zijyanye n'uburyo twakwiteza imbere n'uburyo bwo kongera ubusirimu mu byo dukora. Kumva nk'umuntu niba ahamagara polisi ayisaba indirimbo, kandi serivisi polisi y'u Rwanda itanga ntayo gusaba nta mwanya w'izasabwa igira, ariko ababikora ntabwo ari byo. Turi kugana ku musozo w'iki kiganiro, benshi mu bakurikira Papa Sava hari abakunda uburyo Ndimbati akinamo. Nkanjye kabisa ndo umufana w'umwihariko mu bijyanye n'ikintu cyitwa gukina ingesi idahwitse, ariko ugasanga nyuma birangiye Ndimbati hagati ya Ndimbati na Digidigi umwe asebye, ariko wenda ngewe nkurikije uko nzi Ndimbati bitandukanye nabyo. Mama Jenny, Ndimbati Sylvestre niwe muntu wibanze muri Papa Sava mu rwego rwo guseba, ariko ibyo akina abantu bakabikundira ko bitanga inyigisho zigamije kubaka igihugu n'izindi zinyuranye muri make. Wowe nk'iyo yasebye wari witeze ko wenda biri burangira ari uvuga ati mugomba kubigenza gutya na gutya, leta iradusaba ibintu, ariko ugasanga arasebye neza neza buza aho kwira, ugasanga abaye muto kuri Papa Sava, kandi n'ukuntu Papa Sava ari we muto. Ubu byakira ute iyo Sylvestre wawe yasebye muri filime? Ndarira. Hari igihe se mbere ntababimenyera cyane, yarasabaga nkarira, ariko natangira guseba intoki akatangira kuzitwara gutya, ndarira ukabona atangiye kureba hirya, ugatangira umwe ukabona aramwawe kuko ndarariraga. Avuga ni we umuntu w'umugabo ko aramwara bigeze hariya, we ukabona yabuze aho yerekera, kandi yakoze ibintu by'ibinyanga, mbega cyane ari we ugira amafuti, ukabona ni we ugize amanyanga, ukabona ni we wagize amafuti, ukabona ni we umwawe. Nyine nkumva ndababaye, ariko nageraho nkasanga ni imikino. Ariko ayo mafuta aza ntabizi, banzi ko ndimo nkora ibintu byiza. Cyagiye ku munsi w'ifi ntabyo yaruzi ndimo. Ku munsi w'ifi none ku munsi w'ifi wabonaga ubugari na avoka rwose, nkasanga nta muntu rwose wakasamira ubugari n'ifi nako na avoka, ndareba ase uko ko ngiye kwasamira iyi voka n'ubugari ndabirya ntese. Ubona Mama Sava ahingukanye, ngiye kubona mbona ibyo natekerezaga bazanye ifi, kandi cita nawe byakubaho, hari ukuntu, kandi hari ukuntu rega unagira none se ngerega buri kintu nkundira Papa Sava. Ari ukuntu kera wenda mu giturage ntabwo nkibayo, ariko wajya kujya nk'ahantu mu rugo wenda nta n'ikintu wafashe pe, ariko wareba ukuntu hameze n'iki, nubwo wenda biba bitari umuco, nubwo abantu babibwira ko ari byiza, utise tuguha iki, ukabanza ukareba inguni zose n'iki, wenda bitewe n'icyo usanzwe uhamenyereye ariko utari kubona, uti nta kibazo rwose naje ndiye, ntabwo ari ngombwa, cyangwa wenda ngo ndi ku miti, ari uburyo bwo kujijisha ngo bataguhaho. Ariko nyamara haza undi muntu we bamuha ukabona bimwe mu byo bashakaga birimo, uti nanjye nta kibazo, uti ugatangira niho bikunda kuba. Usanga wenda hari igihe nko mu giturage haba ikigage, hakaba n'urwagwa, hakaba n'umutobe, yewe hakaba n'amata, hakaba nk'igihe wenda wagiye wishakira nk'ikigage, cyangwa wenda ugasanga bahari n'urubetezi babahaye kubera ko wenda hari rwo wenda babageneye, ariko kubera ko basanzwe bakubaho ukavuga utese mvuge ko nshaka urubetezi nanjye bame ko kavuga uti wenda nirwo rwari rusigaye, kandi hari ukuntu baba babiteguye, tangiye ukavuga uti hoya uti nta kibazo, yagera ukabona bamuhaye urwagwa hari n'umuhama, ugatangira ukavuga utese ndamubwira nsomye ko nahakanye, nawe ugatangira kwivugisha ahubwo, ariko urwo rwagwa ruraryoshera akakubwira ati urwagwa rwase n'uruzi n'umuhama zana twumve, ukasa n'uwisomeshaho, ugasomaho ukazamura gake, cyakora cyo ruraryoshye koko, ariko ahantu barenga ukaba uciyeho umusa, ndetse ukongera ukamuhereza nawe, kubera ko wabona muri mu muryo umwe akaza kongera akaguhereza, ukongera ukakira, wa muntu yaza tesuye ko yari yanze. Ibyo byose hari n'igihe atabitekereza, bikarangira ubaye nk'abandi waje gutera imfizi
ahasanga umuhamo uryoshye ugasomaho umuso kumva ni hatari undi ati nanjye nayishakaga kandi wenda iyo mfizi ari imwe ari we wahabanje akaza hagusanga aho wakavuze ikikugenza hakiri kare ukabanza ukavuga uti nimvuga icy'ingenzi wenda baransezerera cyangwa bayimpe ngene nabanje gusoma ni nk'ibyo byose. Twari turi gusoreza ku kibazo nabazaga madamu wa Ndimbati ngira ntese uburyo wenda amarangamutima ye hari ay'abafana ba mu bice bitandukanye kuko Papa Sava inyura ku isi hose ntabwo ari nka kwa kundi kera bavuga ati muzahurire wenda kuri secteur tuzerekana wenda ibigiki bikarebwa n'abagize aho ngaho gusa hari n'abandi wenda badatanga ibitekerezo ariko bayireba ariko batubwiye uti hari Papa Sava episode zisohoka umugabo we yasebye ukarira inki yakurishije muzeruka ni yihe kwa hamwara hose se kwa hamwara ahubwo hari ahantu yakinnye biransetsa cyane yagiye mu bukwe ureba umuntu wagiye mu bukwe ari umukwe mukuru yajya kwarura agafasha agakote hasi ubundi akagenda akarurira igisana akayinungereza inyama nka 20 yaheza kubitaho n'iseri y'igitoki kandi ni uri buvuga ijambo hari ahantu harashekeje ajya guhaguruka akabwira umukobwa ati mfasha ndagaruka wenda mbirye kandi uko hari abantu babikora mu bukwe ukabona yaruye ibiryo ukabona biteye isoni atirengagije ko ari bunyura imbere y'abantu cyangwa no kuri azanyura no kuri kamera wenda ari n'umuntu wambaye ikote na karuvati nk'uko yari yambaye biriya rero ntabwo ni nyine birimo inyigisho hari ababikora ariko ubundi aho mbajije ngo nihe hambabaje cyane ahantu henshi yagiye agenda aseba araseba ariko ntabwo bikimbabaza ahubwo ndaseka none icy'ingenzi uyo ntacyo bigutwaye biba biri amahire kuko abikina yagira ahangaha ukawenda wabicecekana ukavuga uti biriya bintu ntuzabisubiremo cyangwa ntuzagire gute n'ubundi iyi mpano yawe wabigiyemo nyuma n'iki urumva ntabwo byari ikibazo ariko kuba ubyishimira ni ishema ry'umuryango kandi oya rwose ntabwo nta kintu bintwara kuko ubu niyo bikoze ndaseka numva umunsi akina atwite cyangwa yambaye ijipo wabigizemo uruhare oya ntarwana nabigizemo no gusa nayo umubwiye uti rero nuza kuba wegamye kuri cya giti uze kwitwara gutya buriyinda bizi ntabwo nari bizi ko ari ubikine bivuze ngo ntabwo ajya kubwira ibyo ari bukine oya urose urumva yabivuga kandi mbimubaza akaceceka nkawe ntabwo mbwira abazimaranye iminsi ariko simubaza urumva no kuri ntusitimede namajije ni ko nakubuze warapfuye ati burese uzayibona urumva rero n'ibindi ntabwo yamwenge kubibona gusa nkabona aratambuka nyine tambuka mukobwa mwiza ngo tambuka gitore ubwo nyine yabaye misi reba misi rero wawe n'amaguru n'ikindi ntambuko nyine abantu bagaseka na pasura ahangaha aho yicaye atwite mbega n'utuntu twinshi agenda akina duseketsa abantu naba nayamanutse rero nagiye ipfiyunya aho dukorera abenshi bakatunyereka batiriba usanga abenshi ari wantanguranwa nkabanza nkanijije ntareka atarabyo narembonye batireka tukwereke bakanyereka ariko nabibonye naricitse ntabwo rero nta kibazo bintera ndanaseka nkumva biranashimishije nta kibazo bivuze ngo impano ze zamuteje imbere kandi nibyo byiza cyane ariko uru rugo muri make twari twarusuye bitewe n'igikorwa bakoze cyo gufasha imiryango imwe mu miryango baturanye hano mu mudugudu wa Karama kandi ni igikorwa cyiza muri rusange twaberetse mu nshamake dutangira iki kiganiro ariko reka tubereke mu noneho uko igikorwa cyagenze nyuma y'iki kiganiro ariko n'ubundi nk'uko batwakiriye mu rugo rwabo ragira ngo Ndimbati arafata amasegonda 30 agira icyo abwira abantu badukurikiye none aha bakurikira Papa Sava abanyarwanda muri rusange badukurikira mu bice bitandukanye banamukunda by'umwihariko hanyuma na sheriwe nawaze kuufata umwanya ashimire abakurikiye iki kiganiro. Arakoze cyane icyo nabwira abanyarwanda muri rusange nuko twakomeza kwirinda nuko muri iki gihe kitoroshye gikomereye isi ntabwo ari abanyarwanda gusa n'isi yose tugomba gukomeza kwirinda kandi twumva inama tugirwa n'ubuyobozi n'ababishinzwe ndetse na minisante tugakomeza kugira isuku tugakaraba intoki n'isabune ndetse tukirinda gukora ingendo zitateganyijwe nk'uko batugira inama tukirinda kwegerana tukaguma mu rugo nk'uko tufatanyije kurwanya iki cyorezo hanyuma wenda ubutumwa naha abandi bantu dukorana muri Papa Sava nuko uyu mwanya atari wo kwicara na sinema muri rusange ndetse abitwa abantu bafite izina rizwi abasitari muri rusange
abasitari muri rusange icyo nababwira, ntabwo iki gihe ari icyo kwicara, ntabwo iki gihe ari icyo kuryama, ahubwo iki gihe ni icyo kugaragara, ni icyo kugaragaza bwa busitari bafite, bakagira icyo batanga, umusanzu batanga ku gihugu cyabo ndetse no ku banyarwanda muri rusange. hanyuma mama Jennifer, ubutumwa ufitiye abanyarwanda ni ubuhe muri rusange, abakunzi ba Ndimbati nk'umugabo, ariko by'umwihariko nawe ufite famiye z'inshuti yukomokamo ya Ndimbati n'imiryango migari ibashamikiyeho muri rusange, ariko by'umwihariko n'abanyarwanda muri rusange, hari icyo bababwira nonaha? icyo nababwira ni uko ibyo amaze kuvuga byo kwirinda iki cyorezo, tugira isuku, nanjye nabibashishikariza. Ikindi kintu nabasha kubwira abanyarwanda cyangwa n'abandi bantu twaba duturanye hano, ni uko bagira umutima w'impuhwe, bakagira umutima utabara, bakibuka bagenzi babo badafite icyo kurya, bakibuka abaturanyi, bakibuka abantu bashonje. Icyo kintu bakakigenderaho muri bino bihe bibi by'iki cyorezo. Ubu turi mu bihe bibi, nibyo nigeze kubwira umunyamakuru ko ubu turi ku munzani, tugomba kugira umutima w'impuhwe, tukagira umutima utabara, tukagirira neza bagenzi bacu icyo tubarushije. Mugenzi wawe ntaburare wariye. Ikindi ndashima abantu dukorana, ndabashima cyane kubwo umutima w'impuhwe nabo bagira, bakaba bafasha abagenzi babo, nabo ndabashima cyane, harimo n'abayobozi batuyobora muri Scania, ndabashima cyane. Imana ijye ibaha umugisha kandi izasubiza aho wakuye. Ndabashima. Barakoze cyane Ndimbati na madamu we kubw'igikorwa bakoze. Nari nababwiye ko muza kugikurikira mu buryo burambuye by'ura mukabona uko byagenze. Bafashije imiryango cyangwa se abantu bagera kuri 50. Ni uburyo bwiza bwo kugira ngo babone ko ubuzima bwasunika, bakomeze no kugira ibyiringiro by'ejo hazaza. Reka dushimire Ndimbati ndetse na madamu we baduhaye umwanya kugira ngo tuganire, hanyuma munakurikire ku gikorwa cyagenze. Murakoze cyane, namwe turabashimiye. Cheetah Magic.